Nkomeje kubifuriza ibihe byiza mwese mukomeje gukurikirana Igabe TV. Uyu ni umwanya ngiye kubagezaho amakuru agezweho mu Kinyarwanda. Nkomeje kubashimira kandi mwese mukomeje kubana nanjye, mwebwe mwakoze subscribe, mwebwe mwishimira kubana nanjye ku makuru agezweho buri munsi. Nkaba nkomeje kubashimira urwo rukundo mukomeje kungaragariza. Amakuru yacu reka tuyaheka mu karere ka Nyamasheke, aho imvura yaguye ku gicamunsi tariki 10 Mata 2024 yateje inkangu yafunze umuhanda Nyungwe Nyamasheke, bituma utongera kuba nyabagendwa. Amakuru yatangajwe na polisi y'igihugu ku rubuga rwa X avuga ko abantu bagomba gukoresha undi muhanda wa Kigali Muhanga Karongi Nyamasheke. Amakuru: abisilamu bo mu mujyi wa Goma muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bangiwe gusengera muri stade Ubumwe kubera impungenge z'umutekano muke, baza gusengera mu Rwanda mu mujyi wa Gisenyi. Mwakoze kubana nanjye muri aya makuru magufi muyategurirwa na Dukuze Igabe Christian ku bufatanye na Igabe TV. Mukomeze kubana natwe, kora subscribe.